Kuki abagore bakunda abagabo babarusha amashuri? Ubushakashatsi bwakozwe n'urubuga ruhuriraho abashaka urukundo rwitwa Attractive World mu gihugu cy'Ubufaransa bugaragaza ko 52% by'abagore badashobora kwemera gukundana birambuye n'umusore cyangwa umugabo barusha amashuri. Ibi ariko ngo siko bimeze ku bagabo, kuko 81% batangaje ko nta kibazo babona mu gukundana n'umukobwa wize make ku yabo. Ikindi cyagaragajwe n'ubwo bushakashatsi nuko iyo bahitamo umukunzi, abagore n'abakobwa bareba cyane ku mashuri uwo mugabo yize. Ngo nubwo n'abagabo babireba ariko bo nta kibazo bibatera iyo basanze barusha amashuri abakobwa bakabaye abakunzi babo. Gusa ku bagore ngo ni ngombwa cyane, ku buryo abarenga 75% bavuga ko ugomba kumurusha amashuri cyangwa muyanganye. Abakora ubwo bushakashatsi kandi babajijwe niba kuba warize amashuri menshi byakongerera amahirwe yo kubona umukunzi. Aha 41% by'abagore bavuga ko umukobwa wize cyane agira amahirwe make yo kubona umukunzi, mu gihe abagabo 41% bavuga ko kwiga cyane bibongerera amahirwe. Iyo urusha umuntu amashuri uba umurusha umutungo. Abakobwa buri gihe baba bashaka gutera imbere, ntibajya bemera gusubira hasi, bityo kubana n'urusha amashuri bakaba babibona nko gusubira inyuma. Abakobwa babona ko kubana n'umugabo urusha amashuri bishobora kumutera ipfunwe, akazajya yumva atari umugabo uhamye mu rugo rwe. Kuba abakobwa bize cyane bagira amahirwe make yo kubona abagabo biterwa na rya pfunwe bamwe mu bagabo bagira imbere y'abagore b'abanyabwenge.